suri kumbwiza ukuri rero uwo muntu arahari kandi koko arashakishwa n'inzego z'umutekano ariko ntabwo namutanga niyo mpamvu naje hano ngo tuganire musore uri umuntu mu buzima niwe umenya ikintu akeneye none urashaka kumpana none yego nahageze harakazi ngo nshaka kungereza hano ibi ni ibiki se musaza ibi ngibi ntabwo bikureba wowe se musaza ku buryo natwara ibintu nazi se